Mba nkubwire wa ariko rero mwana we. Yewe data we. Oya nkura muri mushu wanjye gera. Nkura muri mushu. Sha uzi ko wari ukwangiye. Mba nkubwire. Mumfashe ku rutugu. Ntabwo uri kwibuka yuko. Ariko ndakora wanjye gera ndakora. Utakinsiga wa muhimbiri. Ya mpambaga yarangiye. None se wagiye ko yaje mu mwana. Ntacyo reka nihangane ndagerayo. Urumva? Ni inzara wa mugabo uri gutuma ngenda nanekanye. Ariko naho. Inzara ni Uribuka ko twigeze guhura cya gihe? Twarahuye. Noneho byarazambye byanyabyo. None se kubareba ibyumweru bibiri bashize. Sindagura na gakamambiri. Ariko sha nawe rero. Hanze warabigizemo uruhare. Ariko bakubwiye ukuri rero. Havuga. Havuga havuga. Rero kuri inshuti yanyu zino kumvuga izina. Ariko byarakunaniye. Aragenda bishobora gukora izina Yoshida na rimwe nko mu maraso. Ha. Nimara kuvuga rya jambo ngo niba ari haso sitiriti izenguruke pe. Izenguruke? None na Ubwo se watangira kwigira indwanyi ya nyayora? None na hasoringa gute? Ntazi kwiruka. Ariko umupira ukabaye iporo. Bakubwire rero havuga. Ibi byose ni kwivugisha. Ariko sha bazi wanyu mufite amafaranga. Heka, ubundi reba icyango uba wambaye. Ubukire basi. Ariko sha Yesu arakiza pe. Uzi se? Muri jyewe mvuka, navutse iwacu batuye. Rero turi abatunzi bitatunze ntitubarirwa ngo byacanze iwacu byarakunze. Ivavota shaka kumwanya kwivovota. Ubu se nakwivovota niyi nzara mwa. Ahubwo uretse amagambo menshi. Ejo bundi ngize ahantu hose. Ntabwo reba. Niba bice byara hirya. Hariya. Hariya uriko ureba. Abonye imyembe. Ariko sha iriya myembe ya hariya. Agira amahane ya danje. Uko ushobora gukora ikosa. Twabaye inshuti bitugoye. Hari tuyi n'aha ngaha. Ntuyi n'aha muri quartier uko narahavukiye na nahakurira. Rero mwana ndafite gahunda. Mfite gahunda yo kugenda nkajya kwiga iyo myenda. Uramfashe iki? Mfasha rero mubwire basa nk'ubugera avuga. Yakomba bigoye mwana. Ndakubwire iyo myembe ntabwo nubwo iteze neza. Ndabizi ntabwo yeze. Ntabwo yeze. Umva gahunda ihari. Ngiye ukintu ngiye kukwisabira ubundi ahantu bahazi kuri uyu musozi. Ndashaka ko ujye kuncungira neza. Ariko se niriya ndabonye ahubwo umva ko numva nkubwire havu. Nari nabyibagiwe no kuhitiranya nirahita. Kumbe ni hara hepfo. Ni hara we. Se ni hara hepfo. Bambwira. Dushobora kugira gutya. Tukagenda nkahita nanagucungira. Aha, ako kantu niko nari nahoze mvuga. Kubera muri quartier ngiye mba muzi we. Icyamamare muri quartier bose bara. Ubundi gihe hariya mba mpazi neza nanagutamo imirongo ya nyayo ukahita ugerayo. Ngaho noneho reka tumanuke tugikoreze hano ndesha. Atwaye ariko sha. Nanjye buriya ariko inzara igira nabi. Inzara. Nuko se wageze. Wibonye. Ariko sha. Naba. Subiza inyuma nasaba nkima navukanya amaraso imvura iranyagira. Nta muntu utava mwana. Nta muntu kundebera. Cyane kureba nta kintu cyakora. Ageze sha. Reka ni kureba wowe humura humura. Amaji bite se? Mumeze fresh. Mani uramuzi? Nubu ntabwo muzi nuko nyine mubonye nkamubona. Oya nawe. Ubonye gute? Reka genda areba. Amani, none se mana hana he? Hana he nyine aha ngaha. Ndimo nzamuka ahubwo nuko nangezeho gutya. Ndavuga ati reka ndinde aba bajama. Cyangwa uri umujura. Mani oya oya. Buriya jewe ariko sha umujura wambara timba nkingi wayibonye. Nyine timba. Yureba ubundi jye ni umutunzi bitatonze simba ariko mu byacanze. Ahubwo muze mbabwire akantu k'ubwenge. Ako kantu. Buriya rero shaho reka mbatera agasitori rero kagize gutya ahantu niberaga igikobwa cya nyiribyondo kiba kiraje. Uzi ibintu nawe uzi Kigira ibyondo. Cya nyiribyondo. Ubwo noneho nari nakuyemo agashati niyambara ubusa hejuru. Uzi akantu kabaye se yarambwiye ati reka nicare. Arambwira ati rwose yavuga sinari nje kugusura. Ndamubwira ati yicara ntari. Ntabwo cyanze. Ntabwo cyabonye imbavu. Reka buriya kuko nyine imbavu nini agatuza cyakoze. Noneho uzi akantu kabayemo se cyagize gutya. Ntange ati se sinaje gusa ariko twaganira. Yigira akagabo ndavuga ati tuganire. Noneho se uzi akantu kahise kabamo. Hagize guhuta kiravuga ati ko iminsi ibaye myinshi tuganira gatahiraho bimeze bite. Ubwo noneho ndagisetsa ntangira kukiganiza nyine ndagisetsa ngitera sitori. None mu gihe ngisetsa cyarasekaga kigahita kigarama gutya kikagaruka. Ubwo cyagaragama kuri matora kigahita kigaruka. Noneho naragisekeje noneho kiragarama gutya giherayo mwana. Nawe kigarama hejuru. Hoya ntabwo nakiranye. Hoya nyine mureke mabwiye mureke maragize inkuru. Noneho akantu kiragitegereza ko kiza ndaheba. Maze guheba rero ndavuga ati rero ntakundi. Cyangwa atari uri muzima avuga ati ni muzima. Ngaho rero reka nkwereke akantu k'ubwenge. Genda uzimye itara ushyiraho rido ukingure uhita uza nkwereke. Ubwo umuhungu yitabagwe nagiye nk'ejo bundi. Igikuta nagikoze noneho akantu nahise nkora urugi nahise ndukingisha agati mpita nshyiraho ikare namanuyeho rido ndagaruka ndagitegereza. Noneho ibikobwa kikakinisha ubwenge kikandeba mwana kigasa nk'ikimwenyura kigahita kireka. Nahise ngira gutya hambya ariko sha ubu hasi hawe ni hazima. Ndamubwira ati ni hazima. Wavugaga ko ari hazima. Nahise ndeba ku mano mbona ni hazima mbona nta kibazo nabaye. Wakintu mvana yakubwiraga hagati y'amaguru. Uza akantu kahise kabamo reka nkomeze mbese reka mbanze nkubaze aha ngaha hahindutse aha ngaha. Ubwo rero kubera kuri iyo ngingo rero yidaki niyo mpamvu yavugaga hano hagati se hasi ubwo ni ku nkweto mwana. Erega wakurikije se kuko nawe so kera yari ikigore. Ubwo nyine ubwo mpita ngira gutya ntangira ariko akigiye ati sabato yanatangiye ubwo hari kuwa gatanu ndamubwira ati ngaho genda kirangira ati ntabwo nagenda ntabwo nataha uko naje. Uzi ibintu nakoze nabyo nabikoresheje imbaraga cyane naragiteruye nkijugunya hanze cyane. Wasuruhuye naragitera nkijugunya hanze ino buriya nanigiye no ku iriba kuko hari akabiri mani dufitanye bose kandi amagambo ntajya avuga ajya ashira kabisa. Urabona ubundi tuzajya duhura tuganire kuko birangira amagambo menshi ntanabaseka ni mucyo nyine nanjye ubwo tuzasubira ngagenda wanjyagera ariko mwana amarere ikirwa ya mukobwa wagukitse buriya byirange niyo yari igitanda cyagenda ubugabo bwawe twabara nasa y'igisabira musonga mu isura ndabizi shaye wawe ko sha n'abigabo banza ari indaya ngo kari akakobwa karansuzuguye ariko oya sha muri indaya reka nigire kuri kaba ko se biriya binyobwa simbizi ko se biriya bigenga ntibyagiye. Yego sha Yoshi akira kembe nerera se mwana akira umva nahoze ndi kurya yabyiraniwe ariko sha umva akira akira uzi ariko mwana hano hanyuze ibiginga byari biduhaye mama mwana bari batwishe bari baguhaye nyoko uzi imisoma mbateye nari nshonje bimaze iminsi itatu ntarya mbateye amasomo ya nyayo ntacyo ariko nayo ariko sha urakugira vuba ndabona sha ikirere gishobora ku inzira ishobora kuba amazi mwana twareba nawe guja vuba mwana uza tugenda guja vuba. Mubwira rero aya amasambu yanjye urabizi njye nanga ubuntu bw'ubuvande mane muri ino karitsiye njye nubwo ndi umusaza ariko ndi niji ndakuzi uri umukire mane kuva kera uri umukire ndakuzi wowe ewa n'ibisambu byose warabifashe kabisa. Ariko rero buriya hari ikintu njye ntasuzumye neza iwanjye buriya njye ntasuzumye neza mu masambu yanjye ntabwo bigendekera neza. None se shaho warese nkaza kuguhamagara tukaza kuganira hari aho uza kumpangira ndi bwagupangire ukaza kunkorera ndumva mu byo nshaka kuvuga ukaza kumfasha wamundira uwo mwanya cyangwa mu bijyanye n'ibiki kugeza igihe njye mba akazi kenshi wowe. Tega ndaza kubikubwiraho mu kanya. Umva nyine. Aha. Nashaka uzama ariko n'ikibanza. Kibanza. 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 Agifite. Okay. Ahubwo nari no gushakira n'umuntu, nari ndi gushaka n'umuntu agiha, ahubwo kuko n'inshuti yanjye nzaguha neza. Okay, ntari ubwo nyine. Problem kabisa. Ntari ubwo nyine reka nikomereza aho ngiye. Aha. Nimba usubira inyuma cyangwa ukaba hari aho ugiye ntari. Numvaga ko atari kugenda neza, ngiye iwanjye hari ikintu gikuba cyacitse mpita mbyumva. Ndaje ariko ntari. Turi kumwe ntari. Sawa. Mugabo twari turi kumwe. No. Nibyo nari ndi kumva ntabwo byamburira. Sha, wowe ntabwo uri bwakose. Sha ntabwo. Ako se ubundi ni urukende rurimo, ni urugagi, ni urukiko ndebe igiti cyanjye cyose cyenda guhuruduka ariko mana Nyagasani. Aha, nakubonye sha. Jya utumira muracika njye n'isabye Imana kankubwira reba rarujura mani mba narahinze imirimo yanjye mani bikangufata igihe kinini cyane none utumye ncika none kuziye mpamvu ariko buriya nanjye ntabwo nakubona aya oya ntukivange mu bintu bitari ibyawe ntukivange mu bintu bitari ibyawe wa mugabo ese ubundi reka mbaze nkubaze ndakubwira ngo aranyibye mu kwanjye ngo twari dupfuye iki ese cyangwa mwari muri kumwe sha ntabwo uzi ko turi inshuti Anasta mwari muri kumwe sha aya mbwiza ukuri utarahirwa utandeba ko nje mbatabara cyane ahubwo jye nari nibajije ngo reka nkubwire wa mugabo ariko nanjye nsanze nkusheje ariko ntabwo nari nzi ko yari afite asa turi inshuti ariko ariko se ariko rurarusambuza uko ndwibutsa ahantu ruba ruba kwande ndakibutsa kiriya bakita Yoshida ese ni Yoshida kiriya bakita Yoshida na bya bikote byacu Yoshida akodesha yararubu kwa Nuza muri ka kazu kabo muri ka kazu ka bazaraka icyatanu kakandi wa mugabo nawe kashenyutse ndaje handi mu gikari nyine ni hakode ndaje ahubwo tugende no kumureba mani niko binameze tugomba guhita oya niko reka nkubwire reka nkwereke nta handi naruhuke cyangwa oya mpinga basarura sha reka tugomba kumukorera harya ngo Yoshida kandi akodesha hariya ruguru muri ka kazu gahora kajya akuze uko nta n'inkweto kari gafite muri ka kazu k'icyatanu nyine ariko uriya ntabwo uzi ko aturutse mu cyaro vuba uriya ni wa mutipe uturutse mu cyaro vuba ahubwo yahise akodesha hariya ruguru ka kazu k'icyatanu kwambaye isabe harya munsi y'agakorosimo gakeya Okay. Urareba ariko uzi n'ibindi urareba ugeze kwa Fide ugahita umanuka hepfo gakeya ugahita wigobeka mwajya hepfo gakeya cya gipangu kirimo harimo akantu k'akageto harimo akantu k'akageto urambabaje cyane ariko nyine kuko uriya muntu sibyo dore ikintu ngiye kugumana uzimana ndakwereka abagama ndabizi uzabikunda Yoshi umeze ute umeze ute kuri kurya nk'utazabino kuri kurya nk'utazabino none se reka nkubaze kuki wicaye mu nzira binyuze hariya ntabwo nzi ukuntu bigenze inzogera rukanzu ariko utu twembe nari nkuguze mu nzira abagabo batatu barahanyuka ngo inzara irahari muri iyi minsi iyo myembe ntabwo ihiye mba nkubwire mwana hari izindi inshuti yanjye ntabwo nakubeshya nari maze iminsi itatu ntarya Ndakura igiti cy'umuturanyi niba ari havunga niba ari ndagiri wa muturanyi, ariko ntabwo anzi neza pe. Banyuze mu giti cyiwe akubwinyo. Uzigenda riri? Uyu ni umwembe w'110. Urumva amenyo nta kibazo afite. Sinange kwigarura. None se wari uvuye? Inzara riri kurya. Yambikana n'umugabo bita havuga, urumva? Shaka kembe ko kurya. Ariko shaka ukora pe inzara. Nta reba nta rukureba byo. Inzara. Ahubwo afasha agera no mu rugo buri bintu kwishaka. None se hano habagukubise inkoni? Ngana hirimo wakino naguye. Yo, shabahuye n'uruva gusenya disi. Kasibya ni nakubwiye twahuraga ngo ni Asovu Street. Shabuzima bugumye kugorana ariko nyine. Ndagiye akase mwembe wanjye wakomeye wagicucuwe nawe ndabujyanye. Bayi mwani tuzahura. Igendera nta kibazo nyine. Ariko nawe usigaye uri igisambo. Aya sha wanjye kera. Nanjye nari nshonje ariko. Nubwo wambwiye ngo nabwiye haryo inzara kavuna umuheto. Umva nanjye nta kintu nzakumara nitwongera guhura man. Nta ni umugingo duhura afite umwembe ahita wunyaka ngo bamwirukankanye ngo arari kumwe ngo na runaka ngebyo ntago mbyumva. Uriya mugingo ahubwo imihanda ya Kigali niyo nzayishobora. Ako mwembe wabaye umwembe niba ntabwo ndari Kigali uyu munsi ndagasa. Ariko Sarapa mwana. Ariko nari nari bagiye asukira yanjye we. Mukomere cyane. Uwo mwembe mwembe rero ibiryoshye mwana. Aya. Abantu barahindura mwana. Ubuzima burahindura mwabagabo. Ubu ngubu ntabwo rero twabonye muri cya giti tukayabona ibitero. Ariko zikari byo. Ntabwo ndi igitero. Niyo cyaba igihenera cyangwa inkima cyangwa inkende. Ntabwo mbarizwa muri ibyo byiciro. Ndabaza ikintu nzi mfite nyisaro na. Niba ari inkende, niba ari inguge. Aho nariri imyembe rero amenya arenda kuranduka. Hari umuntu ambwiye. Akira shaka ibyosho. Ariko ambwiye ngo shaka umwembe wanjye ni muwumarisha. Karame shaka. Ubundi kwabuze bana babaga. Dore narakubiswe. Bya birimo ramvuga ngo narakubiswe ngo ni Hasovu Street byararangiye. Akazuri igisambo. Ariko mwana reka zo nkubwire. Biruka kwambara inkweto mu byumweru bitatu. Reka ikirenge cyararapfa. Wanije nagakweto we. Iyi ni y'abakire bure. Iyi ntabwo wayishobora. Amaraso rero. Arazivuna man. Kaze ndebe. Oya, wasanga ari fata umwanda wawangira we bisi nibi. Ngende umuhasara w'imihanda ahubwo reka mbabwire. Ariko kamaza no rukweto rwanjye. Baransataguye. Umuhumetse ntiwavunitsira. Asubo amaguru. Ntabwo wabaye nka beto. Wewe bazakwita. Bazagonye. Naje Kigali mbigira imikino mwabagabo mwe. Ariko byararangiye mwe. Ubayeho neza urya n'imyembe. Imyembe se shaho. Wewe wayihaze. Mwanyegera mwe ngewe bari banyisha umwembe mu buryo nyine ndeba. Ahubwo reka babwire shaho. Ngewe umwana ngiye akazi mwana bahana. Shaka akazi. Ikiyede. Fakini job. Yabakakazi ngo fakini job. Fakini job. Fakini job ngafuga. Oya. Ngibyo n'ibintu ngo byo koza imbwa no gufuri. Inkweto z'ingegera. Aya. Nawe uri Amerika kabaye. Ahubwo reka mbabwire. Byasho nikombe mwese muri abasenzi b'i Kigali. Muraba. Mwangegera mwe ngende yiyende. Shaka bazanye ikibuzima bwarancanye.